Fabi, ubundi bende guca murabizi? Ndabizi cyane. Rero ndagira ngo mbamenyeshe ntimumfatirane n'umujinya mfite. Uzi neza ko kandi se nakoze iki? ntega amatwi wumve. Uzi ko bari abahungu Emile na Kamarade bakubise wa muhungu wanjye haka bakamwambura imbunda. Yezu we baba data ariko mana ni wowe tatu we imbunda yawe niyo mpamvu rata niyo mpamvu ariko mana nzaruhuka ibi bibazo bigenze gute nibaje bakatunigira hano mu nzu bakadutera ibyuma bakadushyiraho imbunda kumbi baba data we niba bayifite noneho baraza baturase burundu byose birarangira ariko imana noneho baza bareba umutwe wa Fabiola nta n'ikindi kintu bareba uretse impanga ya Fabiola araraza agatunga imbunda ku mutwe wa Fabiola Kamarade akaza agatunga. Fabiva muri ayo magambo yawe ubaka kanya ikintu kindaje ishinga n'icyo ngicyo ariko mfite byinshi mu mutwe. Tubaragize se bariya abahungu bafite imbunda yanjye. Urabizi ko nari mfite imbunda nawe muhungu afite imbunda, ariko uriya muhungu iyo yari afite yari yayikodesheje. Iyo bafite aka kanya niyo yanjye. Rero ese bihuriye no kwicara ugatekereza ku nzu yacu. Bafite imbunda isaha n'isaha. Ari uwo batahenesheje hejuru hasi babagezeho n'imbunda. ariko sha wabyihoreye. Ikintu kibabaza kigatera agahinda nta wundi ni mu hano ku gatwe ka Fabiola. Ye nayo n'ikintu nacumuye muri iyi si. None nawe uri muritegereza igisenge cy'iyi nzu menye uri bukibambureho. Ubu rero Fabiola ikintu gihari ni kimwe, sibyo? Mbere na mbere ngiye gushaka ukuntu bari abahungu mbakuraho imbunda. Uri kumva? Ngiye ndanashyiraho buri kimwe cyose kubera ko byanze bikunze nta nubwo bazi no kuyikoresha. Bayikoresha mu mafuta atabaho. Yego bashobora no kugenda bagapfumura banki ugasanga bibye banki kandi bikajya ku mutwe wawe ahubwo se wabahize ukabica. Sirangigera noneho nzifashe ntabwo zibabarira. Gusa noneho ntabwo byoroshye iyo operasiyo ngiye gukora. Ariko rero tukiri aho ngaho mubwiza ukuri. Fabi uvuze ngo iki? Yego nyagasani ndavuze ngo bapfuye boga kubwa ni mu ruhu. Ni bapfe. Bo nega amatwi rero noneho mubwire. Are Tuvuga are ndi umugore mwana. Ngareka mpindukire rekura basa. Ayayayay. Ubi isaha usibye ibyo by'imbunda byivanzemo. Yego ntabwo mbuzanita nasubira mu Bwongereza. inzira y'ubugingo nagenda mu mwijima w'ishaha ariko Yesu arankunda anshiramo mutiyo burundu bwe yansize amavuta y'amahoro anshira ku meza y'ubugingo n'umutima wanje wuzuye ishimwe kuko Yesu yambabariye byose
kwibutsa ko ndiwe, ko atazandeka na rimwe, ndetse niyo isi yanga, Yesu arankunda uko ndi. Urukundo rwa Yesu rurarenze, rurenshoboye, rurankiza, rurankomeza mu bihe byose, ruranshobora kurushaho kubaho. Urukundo rwe ntirugira iherezo, ruranyuranaho abandi bantera umugongo. Oh Yesu, wowe Mana yanje, urukundo wawe rurarenze. Oh, Mwami uri wera, uri mwiza mu nzira zose, urukundo rwawe ruracambika, nkishura kibugingo busha. Iyo ntekereza ibyo wankoreye, umutima wanjye uraririshimwe. Yesu ndaguhaye byose, kuko uri Imana y'urukundo. Wampaye amahoro atarondoreka, amahoro y'ijuru mu mutima, wansubije ishyitsere kuje ubuzima, wanzaniye n'umunezero musha. Ubu nzi neza ko ndi uwawe, ko ntaca ntandukanya n'urukundo rwawe, nzakomeza kukuririmbira, kuko uri wera, uri mwiza. Urukundo rwa Yesu rurarenze, ruranshoboye, rurankiza, rurankomeza mu bihe byose, ruranshobora kurushaho kubaho. Urukundo rwe ntirugira iherezo, ruranyuranaho abandi bantera umugongo. Oh Yesu, wowe Mana yanje, urukundo rwawe rurehuye. Ndaguhaye umutima wanje Mwami, kutonda unikunda wowe, ndaguhaye ubuzima bwanje bwose, kuko warambambiwe ku musaraba. Ndaguhaye indirimbo zanje, ndaguhaye amarira y'ishimwe. Yesu wowe ukwiye icyubahiro, urukundo rwawe rurarenze. Iyo ndamya izina ryawe, numva amahoro anyuzura. Iyo mvuga Yesu, ibyago byose ihunga, kuko mu izina rya Yesu hari imbaraga, hari amahoro n'ubuntu. Yesu wowe mukiza wanje, zahora ngushima iteka. Urukundo rwa Yesu rurarenze, ruranshoboye, rurankiza, rurankomeza mu bihe byose, ruranshobora kurushaho kubaho. Urukundo rwe ntirugira iherezo, ruranyuranaho abandi bantera umugongo. Oh Yesu, wowe Mana yanje, urukundo rwawe rurarenze. Yesu, urukundo rwawe rurarenze, rurarenze, rurarenze iteka ryose. Nzahora ngushima Mwami wanje, kuko urukundo rwawe rutagira iherezo. Amen. Iyo nzindutse mu gitondo, ngumva umvuka ubuzima, numva ijwi ryo mu mutima
rivuga riti Imana ni nziza, yampaye umunsi mushya wo kubaho, yampaye ibiringiro bishya. Ndakindi nshaka kuvuga uretse kuvuga ko ari nziza. Imana ni nziza iteka ryose, urukundo rwayo ntiruhinduka, ibirenge byanjye biyobora mu nzira z'ubugingo bw'ukuri. Imana ni nziza iteka ryose, ibyo ikora byose ni biza, izina ryayo nirihimbazwe, kuko Imana ni nziza iteka ryose. Yankuye aho naburaga ibyiringiro, yampaye guseka aho nariraga. Iyo isi yambwira ngo sinshoboye, yambwira ngo uri uwanje, yampaye amahoro mu mutima, arandinda mu makuba yose. Urukundo rwayo ruraruta byose, nirwo rundebera buri munsi. Imana ni nziza iteka ryose, urukundo rwayo ntiruhinduka, ibirenge byanjye biyobora mu nzira z'ubugingo bw'ukuri. Imana ni nziza iteka ryose, ibyo ikora byose ni biza, izina ryayo nirihimbazwe, kuko Imana ni nziza iteka ryose. Aleluya, aleluya, mwamuri wera kandi ukomeye. Aleluya, aleluya, urukundo rwawe ndirugira iherezo. Iyo mpagaze imbere yawe numva umutuzo mu mutima, kuko nzi ko uri Imana itajya ihinduka. Nabonye ukuboko kwawe gukiza, kandi imbaraga zawe zirakora. Wampaye icyizere cy'ejo hazaza, ndetse no mu gihe kuri ububabare. Iyo ntewe ubwoba n'ibigeragezo, urambwira ngo hagarara ushikamye. Imana yanjye irankunda, ni nziza n'imbabazi. Imana ni nziza iteka ryose, urukundo rwayo ntiruhinduka, ibirenge byanjye biyobora mu nzira z'ubugingo bw'ukuri. Imana ni nziza iteka ryose, ibyo ikora byose ni biza, izina ryayo nirihimbazwe, kuko Imana ni nziza iteka ryose. Nzahimbaza Uwiteka iminsi yose, izina rye rizaba mu kanwa kanjye. N'abari hafi yanjye bazabyumva, banezerwe kuko ari Imana nziza. Ntakiza gisumba kuba hafi yayo, kuba mu mucyo w'ubuntu bwayo. Iyo ndamya umutima uraruhuka, kuko Imana yanjye ari nziza. Mwami ndashaka gukomeza kukuririmbira, kugeza umunsi nzajya mu ijuru, aho abera bazajya baririmba bavuga bati Imana ni nziza. Ndacyayigereranya mu rukundo, na undi wampibiza nkayo. Nzayihimbaza kugeza kumpera, kuko Imana yanjye ari nziza. Imana ni nziza iteka ryose, urukundo rwayo ntiruhinduka, ibirenge byanjye biyobora mu nzira z'ubugingo bw'ukuri. Imana ni nziza iteka ryose, ibyo ikora byose ni biza, izina ryayo nirihimbazwe, kuko Imana ni nziza iteka ryose. Imana ni nziza, ni nziza, ni nziza iteka ryose, urukundo rwayo ndirugira iherezo. Ni Imana y'ukuri iteka ryose. Amen.
inzira y'ubugingo, nagenda mu mwijima w'icyaha, ariko Yesu arankunda, anshira mu muciro w'ubuntu bwe, yansize amavuta y'amahoro, anshira ku meza y'ubugingo. Mu mutima wanje wuzuye yishimwe, kuko Yesu yambabariye byose. Urukundo rwa Yesu rurarenze, rurashoboye, rurankiza, rurankomeza mu bihe byose, rurashobora kurushaho kubaho. Urukundo rwe ntirugira iherezo, ruranyura naho abandi banzera umugongo. Oh, Yesu, wowe Mana yanje, urukundo rwawe rurarenze. Iyo ndi mu gahinda gakomeye, arankomeza nk'umubyeyi. Iyo ndi mu bushobozi buke, arampa imbaraga nshya. Aranyibutsa ko ndi we, ko atazandeka na rimwe. Ndetse n'iyo isi yanga, Yesu arankunda uko ndi. Urukundo rwa Yesu rurarenze, rurashoboye, rurankiza, rurankomeza mu bihe byose, rurashobora kurushaho kubaho. Urukundo rwe ntirugira iherezo, ruranyura naho abandi banzera umugongo. Oh, Yesu, wowe Mana yanje, urukundo rwawe rurarenze. Oh, mwami, uri wera, uri mwiza mu nzira zose, urukundo rwawe ruracyambika, kigishura taye ubugingo bushya. Iyo ntekereza ibyo wankoreye, umutima wanje urarira ishimwe. Yesu, ndaguhaye byose, kuko uri Mana y'urukundo. Wampaye amahoro atarondoreka, amahoro y'ijuru mu mutima. Wansubiye icyizere taye ubuzima, wanzaniye n'umunezero mushya. Ubu nzi neza ko ndi uwawe, ko ntacyantandukanya n'urukundo rwawe. Nzakomeza kukuririmbira, kuko uri wera, uri mwiza. Urukundo rwa Yesu rurarenze, rurashoboye, rurankiza, rurankomeza mu bihe byose, rurashobora kurushaho kubaho. Urukundo rwe ntirugira iherezo, ruranyura naho abandi banzera umugongo. Oh, Yesu, wowe Mana yanje, urukundo rwawe rurarenze. Ndaguhaye umutima wanje mwami, kuko ntawundi ngunda nkowe. Ndaguhaye ubuzima bwanje bwose, kuko warambambiwe ku musaraba. Ndaguhaye indirimbo zanje, ndaguhaye amarira y'ishimwe. Yesu, wowe ukwiye cyubahiro, urukundo rwawe rurarenze. Iyo ndamya izina ryawe, numva amahoro anyuzura. Iyo mvuga Yesu, ubyobo byose bihunga, kuko mu izina rya Yesu hari imbaraga, hari amahoro, ubundo. Yesu, wowe mukiza wanje, nzahora ngushima iteka.
amen.